Alo, Yes, baby bite? Ni sawa cyane babe. Amakuru Umeze ute? ni meza cyane kabisa. Amakuru y'iminsi. Ni meza, abantu ni meza cyane. Nk'ibisanzwe urabizi. I know. Sha, akazi bimeze ute se? Cyane, ahantu ameze neza cyane. Wowe se umeze ute? Sha, nanjye ndaho. Nategereje aho wagiriye mu kazi ngo uzamvugisha, Ah, baby, urinda ugaruka wapi? Babe, I miss you, you know that. Really? Yeah, you know that, baby. Sha, babe, burya urarenze pe. Uzi kwakitinga neza. Nzi kwakitinga neza. Nese ndi gukina filime. Sha, biranarenze ahubwo. Oya. Wa mu acteur mwiza pe. No, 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 no. Oh, Gute se? Biratangaje. Kubona umuntu ujya mu kazi ukagaruka, ukagenda ugaruka, ukamvugisha ari uko uvuye muri karantine. Oya, nakubwiye ariko narabikubwiye babe. Subizi se? Nakubwiye kudownloadinga akantu bita Botim. Call ya WhatsApp hariya ntabwo ijya ishobora gukora. Sibyo? Kandi ibyo bintu narabikubwiye kuri message. Ahubwo wowe sinzi impamvu wagomeje kutabifata nyine kutabigira ntuza ngo ukadownloading, sinzi nimba warabuze umwanya, nimba byaragenze bite, ntabwo nigeze menya ukuntu byagenze, ariko nari nakubwiye kudownloadinga akantu kitwa Botim kuko njyewe Ariko sinzi n'abandi wowe bantu ikibazo banjye phone yawe n'inshuti ifite zanjye. Kuko WhatsApp tuvugana n'abantu ba Dubai cyane, ntabwo ibyo bivuze ko tugomba Ya, ni kuri, ariko urabizi ni kuri voice note cyangwa kuri WhatsApp isanzwe ya message. Na call muravugana, video No, no, call no, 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 no. mukavugana. Oya, oya, Cyane. oya, byari ibintu bya kera, ariko ubu ngubu hakora akantu bita Botim. Umuhamagaye kuri None se WhatsApp, nimba umuhamagaye kuri WhatsApp nyine ni kwa kundi. Wait, wait, Buretse, wait. buretse gato, ni kwa kundi nakwitabaga bigacikagurika. Fine, noneho reka bicike. Voice note, kunyandikira WhatsApp birakunda, gute tutavuganaga? Wari uri busy bigeze aho? Narakwandikiye, ariko narakwandikiye kuri WhatsApp, ariko nari busy. Wanyandikiye umbwira ngo ni downloading, okay? Ariko nigeze umbwira ngo be ndagukeneye va tuganire cyangwa umeze ute ha None se iyi minsi nahari none se umerewe none ute? se akazi nari Ese ndi uri uwo kumbwira ese ngo ese downloading ese ubundi tuvugane? Reka Ah. nkubaze, reka nkubaze, akazi nari ndi muzi uburemere bwako? Ah, really? Ntabwo mbizi. Uzi struggle nahuye nazo, uzi ibintu Struggle nakoze ukuntu. gute? Wowe No, wishoboye ku nta buryo umbwira ngo ntabwo struggle, nta mbizi. Ese struggle nibyo nta bigufashamo struggle nimba nahuye nazo ntabizi? cyane. Ntago njye nigeze mpura n'ikibazo cy'amafaranga, ariko ikibazo cy'akazi cyabaye ikintu cya danger. Koko? Ntabwo Davis, urakeka amafaranga ko ibyo nahuye nayo warimo nabizi? Amafaranga ntabwo nigeze mpura n'ikibazo nayo, ahubwo njye icyo nahuye nacyo Ahubwo cya wowe ikintu n'ikibazo njye cy'iki? nabaye busy kubera akazi kenshi. Urabeshya. Uri kubyumva neza? Koko nta kibazo cy'amafaranga wagize, ahubwo avuga ngo wagize ikibazo cy'ibyo wari urimo, okay, wibagirwa ko hari uwo wasize w'ingirakamaro binarenze icyo. Ariko Ese urakeka babe ko amakuru yose nayafite? Babe, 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 naragusize, ariko nari nzi ko ndi bugaruka. So So igihe wari bugaruke cy'ibyumweru ariko wabanje kunjinga ibyumweru n'abandi ibyumweru 2, wibagiwe. ibyumweru 2, iminsi 14 ni iminsi iri mike cyane cyane Myinshi cyane. cyane kuba uri guspendinga time n'abandi atari Ibyumweru akazi 2 gusa. ntabwo ari ibintu bya danger, babe, so reka nawe uruhamo, reka ureke ibyo bintu bantu. Ese Ibyo burya bintu ntabwo nari nzi ko ari uko mumeze. Nyoya Burya ubu umukobwa ukoresha muri video ugeraho ukanatereta ukisanzura bigeze aho. So, none si ibyo bije bite? Nawe bitekereza ukuntu bije nyine, urakeka ko amakuru yose nayafite? None se muri video nkoreshamo abahungu, ndirimbira abahungu? Ntabwo nakubwiye abahungu, ariko ibyo ukora byose binsanga aho ndi, buri kimwe cyose ukoze, buri mukobwa mugendanye, buri mukobwa muvuganye, binsanga aho ndi, bizi ibiti byose mba mbifite. So ugiye kumbwira ngo none se njye nkoresha abahungu? Njye nigeze nkubwira abahungu? Ese nta mukobwa wa mbere None se wamukoresheje? None se video zose maze gukora, video zose maze gukora ntabwo zabaga zirimo abakobwa? Kuki Wakabimenye. utigeze uvuga Urakeka se gutya? ndinjije bigeze aho nyine? Kuki se nabivuze? Ni uko nzi ibyo wari urimo, nawe bitekereza. Ibyo nari ndimo, noneho mbwira ibyo nari ndimo noneho. Mbikubwire se urabiyobewe? None se Ushaka mbikohereze? ndi umwana uri kuragira? Nyine ntabwo uri umwana, bimenye, urabizi ko ibyo wakoraga. Ibyo nari ndimo, uri mama, urinde? Ah, utavuga gutyo. Uri umubyeyi, uri igiki ubundi? Iyo Ngo utangiye ndi igiki? kumbwira, iyo utangiye kumbwira ngo ibyo bintu Davis. byawe. Davis, Davis, njye Aisha ndi igiki kuri wowe utansembura? Aisha, reka ibyo bintu bana. Utansembura. Ibyo bintu byihorere. Ushatse wagenda gake. Nyine ibyo bintu bireke, sibyo? Davis. Ibyo bintu bireke, sibyo? Davis, aka kanya ubonye ko nta kintu ndi cyo kuri wowe. Ibyo bintu byihorere. Ese Davis. ushaka nguhe détails zose noneho mbikubwira ubyumve? Ubu usigaye uca mu muhanda, uri umusore mwiza, byacitse, abakobwa barakureba. Davis D, mana we! Ariko Aisha, mbwira ahantu Abakobwa basigaye ahantu bakureba uri ugasara ahantu uri ukumva ko kumwe uri nande? Umva, mbabarira, umbwire ukabona ko uri umusitari urenze. Imodoka ugendamo y'amafaranga yanjye nikuriye ku Aisha. isoko Aisha. nkakugurira, Aisha. utashobora Aisha, Aisha. kuyigurira. Abanza umbwire ahantu uri kumwe Inzu nande. udashobora kwikodeshereza, ibyo ntabwo bikureba. Ndi iwanjye, ndi iwanjye. Uri iwawe se ninde muntu wakoherejemo ibyo bintu? Wasinze ibiki? Mpura nawe ntawanyohereje. Wanyweye cyangwa bimeze bite? Urabizi, ariko niyo naba nanyweye nshoboye kuzigurira, kuko nta cupa ryawe urangurira, okay? Ushatse ndi kumva noneho uri kurengera tu, nta cupa ryanjye ndakugurira. Davis, ikibazo ndi kukubwira nonaha Mbwira icyo ari cyo, ariko ibintu Ni byo nkubwire kuvuga ngo icyo ari ntabwo cyo. Ibyo ndi ndakugurira, kukubwira nonaha ni naragusindishije ikibazo urasinda, mfite aka ibyo bintu kanya. bivemo. Ibyo bintu wikongera kubimbwira gutya. Iwanjye se unywa amazi? Man, Davis, jya wubaha umuntu. Ntacyo nanyweye. Kuba ndi kukubwira gutyo nuko mbabaye, ni ikibazo mfite, nta wantumye, nta n'umuntu turi kumwe hano, okay? Nyubahira icyo ndi cy'aka kanya. Nimba unibagiwe icyo nagufashije, nyubahe nk'umuntu twabanye. Ariko ntago nigeze none gusuzugura, ntago nigeze ngusuzugura Urambwiye rwose. ngo Ahubwo wowe ndi ngo uri kumva mama, ngo uri ndi ibiki. kumva ndi Nta nubwo kumva hari nakurutira ibintu mama wawe, ninde sinakurutira na muntu papa ninde wawe, muntu uri ariko kukubwira? aka kanya aho uri ubu, Ninde muntu wakubwiye? Ninde muntu uri urabizi kukuroga mu ko ndi mutwe? mu Ninde bantu muntu ba uri mbere. kukududa Nta ibyo muntu bintu ndi mu mutwe? kumwe nawe. Ndababaye, ndababaye. Ibyo ndi kukubwira, uzi kubona umusore mukundanye ukarinda base n'ibyo umufashije, ukagira imodoka agendamo niyawe, ariko akanya ari gutereta ubundi bukobwa bukamwirukaho, inzu abamo nimba nayizanamo abandi bakobwa niyo umukodeshereza. Ese tekereza ari nkawe, ese wakicara ugatuzara? Ibaza umukobwa umukodeshereza inzu akazayinjizamo abandi bahungu, iyi modoka umuguriye ukazabona ari kuyigendeshamo abandi basore. Ariko abandi basore no Byumva icyo kintu. Muri make urumva ndi guta agaciro kuba Noneho mbwiye ikintu cyiza. Noneho imodoka ifite imyanya ine, uragira ngo njye nyigendamo ndi njyenyine kugira ngo unezerwe, cyangwa njye nyigutwaramo wenyine? Ngomba no kuyigendamo kuko Nyine oya, nijoro kuyigutwaramo arayitwaka ko kuyigutwaramo niyanjye, amafaranga nyine n'iki kuyigutwaramo kibaruyeho. nta kibazo Ntayo gihari. nakubarujeho. Umva, banza Kimwe n'uko unyumve. mfite iyanjye, mfite Banza iyanjye, ntabwo unyumve, ari iy'imbabazi. Aisha. Noneho Banza yahurira unyumve. n'iyo Banza yawe. unyumve, banza unyumve. Okay. Banza unyumve, nzanagura n'irenze iyo yawe, uve muri ibyo Ariko ngibyo. ntayirigurira. Umva. N'iri munsi y'iyo nturayigurira. Umva. Musore we, Banza banza unyumve. ukodeshe n'inzu ya Banza unyumve. sensa. Banza unyumve, banza unyumve, banza unyumve. Ariko ibyo ngibyo bireke, ibyo ngibyo Davis, urimo aka ni ibi kanya uribagiwe. Wowe ibyo ngibyo banza ubivemo iyo. Mbive mu nzu udashobora Noneho se kubyibuka, mbive noneho mu se uragira usigaye ngo wumva uri umusitari nimba hejuru. Noneho okay. Mbese wazamutse Noneho njye urageze mu nyigutwaye bicu. Noneho Guhanuka ni akanya gato. Noneho nyigutwayemo wenyine. Kumanuka Noneho ntabyo nyigutwayemo wenyine nkeneye. kugira ngo wishime. Ntabyo nkeneye. Ese Ukeneye urumva kujya uyigendamo wenyine, noneho nta nubwo ushaka ko Really? nyicaranamo na bagenzi banjye. Abaye bagenzi bawe sire wirirwa So, uri uzengurukana kuvuga nazo. Uri kuvuga noneho Ubwo utangiye no bubebe kuvuga wirirwa uzengurukana noneho n'abahungu nabwo. baguteye kuba jealous. Yo, abahungu? Nigeze nkubwira ku bahungu? Umaze kuvuga ngo abasore ngo tujye Nereka twica. umukobwa Dubayi uri mu kazi. Urambwiye ngo umukobwa yagukoze iki? Ha, byagenze Ariko gute? Ndakubwira, ntabwo ndi umwana mu So, mutwe. uri kunsetsa cyane tu. Kandi Uri umenye ko kunsetsa cyane tu. Ntabwo nari nzi ko umuntu nkawe ushobora Urumva kwactinga gutya. gushimishije? Ntabwo nari nzi ko umuntu nkawe Seriously. ushobora kwactinga gutya tu. Davis, ukeneye ko nkubwiza Ushobora ukuri kuba noneho? nk'abantu Niko ukeneye? b'abana b'abateenager bari Ukeneye aho ko nkubera ngaho, seriously, bari aho ubone ko njye ngaho nari mu gihe cyo gukina nawe? Bayazwa n'ubuntu bw'ubusabusa. Oh, really? Ntabwo nari nzi ko ushobora orohamo tuvugane neza. Ntabwo Nta kindi kintu. nakoroha, uribeshyeye.